ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze ukunze kumva amateka y'indirimbo zo guhimbaza Imana. Uyu munsi tugiye kuganira ku ndirimbo ya 2016 yitwa Nshikamye ku Masezerano. Ni indirimbo dusanga mu bitabo cyo guhimbaza Imana cy'Abadiventisti umunsi wa 7. Nshikamye ku Masezerano yanditswe kandi ishyirwa mu majwi na Russo Kelson Carter mu mwaka w'1886. Kelson yavukiye muri leta ya Maryland mu mujyi wa Baltimore ho muri leta zunze ubumwe za Amerika. Yavutse ku wa 18 Ugushyingo 1849 atabaruka ku wa 23 Kanama 1928. Yize mu ishuri ryisumbuye ryitwa Pennsylvania Military Academy aho yavanye impamyabushobozi mu 1867 mu ishami ry'ubwubatsi. Yari kimenywa bose mu gusiganwa ku maguru kandi akaba umuhanga mu masomo ye. Ashoje kwiga yigishije amasomo ya siyansi n'ubutabire muri iryo shuri yizemo kugeza mu 1872. Hanyuma aba umugabura wabyerejwe mu itorero rya Methodiste imyaka myinshi. Nyuma yaho aza kwerekeza mu ishuri ry'ubuvuzi maze imyaka yindi yakoze aba muganga. Yari umwanditsi w'indirimbo akaba n'umunyamuziki. Russo yagiye akora imirimo itandukanye mu buzima bwe kandi yari umwanditsi w'icyatwa ku bijyanye n'iyobokamana, imibare ndetse na siyansi. Yari azwi cyane ku nyigisho ze zuzuye kwizera guhembura imitima ya benshi. Mu 1886 Russo yatangiye kugira ibibazo by'uburwayi. Mu 1888 Russo yarwaye malariya yamugize umunyantege nke mu gihe kirekire cy'imibereho ye. Muri icyo gihe cyose cyo kubabazwa n'umubiri, Russo yanditse indirimbo nyinshi za Gikristo harimo iyo tuzi cyane yitwa Nshikamye ku Masezerano. Yasengewe n'abantu benshi harimo Charles Curtis Simpson na John Alexander. Mu 1892 Russo yimukiye muri leta ya California aho yabaye umujyanama mu bijyanye n'ubuvuzi. Nubwo Russo yari umwubahamana, uburwayi bw'umutima yagize nibwo bwatumye asobanukirwa ukuri ndetse n'imbaraga z'amasezerano yo muri Bibiliya. Ku myaka 30 ubuzima bwamubereye agatereranzamba kandi abaganga ntacyo babashije kumufasha. Yarapfukamye maze asezeranira Imana ko yakira cyangwa se atakira imibereho asigaje yose azayegurira umukiza we. Ubwo nibwo ijambo ry'Imana ryarushijeho kuba rizima mu mibereho ya Russo, atangira gushikama ku masezerano y'Imana kuko yakomeje kwiringira ko nta kizamuvuvunura mu maboko y'umwami we uko yaba amerewe kose. Umeze make yatangiye kugara ubuyanja kandi uburwayi bw'umutima bwahise bukira burundu. Kandi ku myaka yari afite yongerewe kurama indi myaka 49 y'inziramuzi. Indirimbo Russo yanditse imyaka myinshi mbere y'uko igitangaza cyo gukira kibaho nibwo yarushijeho gusobanuka cyane kuruta amagambo ndetse n'injyana y'umuziki. Nshikamye ku Masezerano yamubereye akabando k'iminsi mu mibereho ye. Umva uko indirimbo yayanditse mu bice byose bitanu. Igika cya mbere kiragira kiti: Nshikamye ku masezerano meza y'umukiza wanjye mpora nsingiza, nzahora musingiza ndanguruye nshikamye ku masezerano. Icyo gusubiramo: Nshikamye ku masezerano y'umucunguzi, nshikamye ku masezerano y'umucunguzi, nshikamye ku masezerano y'umucunguzi. Igika cya kabiri: Nshikamye ku masezerano meza nubwo narambutse epfo na ruguru, ijambo ry'Imana rimpa gutsinda, nshikamye ku masezerano. Igika cya gatatu: Nshikamye ku masezerano meza kuko nejeshwa amaraso akiza niyatuma mpora mu mudendezo, nshikamye ku masezerano. Icya kane: Nshikamye ku masezerano meza nkomezwa n'umurunga w'urukundo
nkoranesheshe inkota y'umwuka we shikamye ku masezerano. Igika cyanyuma ari nacyo cya gatanu, shikamye ku masezerano meza. Numva umwuka we wera mpamagara ngo ngume mu mukiza nkesha byose, shikamye ku masezerano. Tuti wowe unteze amatwi muri uyu mwanya, ndagira ngo amagambo dusanga mu Baheburayo igice cya cumi ku murongo wa 23 hatubere inkingi ya mwamba. Dukomeze kwatura ibyiringiro byacu tutanyeganyega, kuko uwasezeranije ari uwo kwizera. Wari kumwe nanjye Irumba Thomas na Rutaha.